turi kureba ahubwo nyuma y'ibingibi wongere uganire ku jambo rya ku magambo ya Perezida Kagame na Perezida Chiwewe Chirombo nabonye ukuntu basubizanyije ejo ndavuga aha ngaha biri kuntwara mu buryohe ngewe fomi aba bagabo ngiye ntabwo nifuza ko bumvikana ndashaka bo bibarakare nukutumana nibumvikana reka tukubwire ikintu kimwe ntibumvikane nubwo njya mbivuga ntimwumve mukanyumva nabi ntabwo I don't need peace between these countries muri kumva kuko yaba bu u Rwanda ruze Uganda ibyinjiremo yaba Uganda ngiye urayishaka muri ntambara kuko niba ari abantu ba mbere b'abasinice baba bari aho ngaho ibi bihugu bidukikije noneze Uganda ntabwo uri kureba ko wabonye tweet za Muhozi warazibonye mu minsi yashize nahubwo nakurikiye kiriya kiganiro cya Jeune Afrique yagiranye na Jeune Afrique ejo bundi uye wabonye tweet za Muhozi ariko muri iki kintu kiganiro tukivimuzi zikamwo zitahanye uri kuvuga ngo iyo nitegereje Muhozi kareba tweet yakoze ejo bundi mu minsi yashize muri ayibonye iriya tweet yakoze ari gutaka amakenga maberanye na se ari gutaka amakenga mu minsi yari yashize ntabwo ariho yari ariho bari bavuze ko aribo barashe amakenga ibunagana so ni ukuvuga ngo uru rugamba rwamaze guhindura rwamaze ngewe niba ari abantu nakunze niba ari abantu nishimiye ngashimira imizire yabo n'imitegekere yabo ni igisegeti ntuza n'uyu mugabo w'i Burundi ninde bamwita nde uyu nguyu ndayishimiye ikisendagara uyu nguyu ndayishimiye buriya yambereye imfura na gisegeti yambereye imfura kuko baje ari ibyasama ibiri mu mitima yabo bahita babigaragaza hariya ntekereza ko ibi bintu byatumye ntekereza ko na FDR itabyishimiye kuko bafashe umugambi wabo nimba nibyo bifuza bo bahita bararopoka barabivuga urukumva ubundi abandi baperezida babagaho n'iyi ideology y'interahamwe ntabwo babivugaga baracecekaga bakabibika mu mitima bakazabishyira mu bikorwa ariko abangabo baraje bararopoka gisegeti arabivuga aravuga ati ifu tunatoshere nani iyi regime y'abatusi tuvaneho Kagame ntuza nkuru nziza nani uyu nguyu w'i Burundi nawe araza araturika aravuga ku buryo byahise bigaragara kandi abandi bo babanzaga byarakecekaga gusa iya ideologiya zirantera hamwe zamaze kuba influencer muri hariya ntabwo babivugaga so ahangaha ku ruhande rumwe ngiye byamfashije gute byafashije kuko byatumye ba nyiri ikibazo bwite uramugabo wo muri ntuza yavuze ngo iki uyu mugabo wo muri nani wo muri Uganda ushinzwe intelligence ntuza uyu iperereza ry'abagande ryavuze ko hari gahunda yo kuvanaho guverinoma ebyiri izo guverinoma ni izihe ibintu ni bibiri ni iy'i Burundi n'iya Congo cyangwa n'iy'u Rwanda na Uganda oya ingiye ntekereza ko ari iy'u Burundi na Congo kubera ko nizo zibaza n'abakundira ngaha muraza mukagira none se ntabwo yigeze avuga izo arizo turakeka muri izi enye kuko nizo ziri kureba na yingwe so rero urumva ko abangaba kuba barahise bagaragaza ideologiya bagahita banabirambika hari hafi bakaropoka bakavuga first of all ibintu ntabwo byashimishije izi nterahamwe kuko izi nterahamwe zo ni ingome zari zifite ukuntu zishobora kubitekereza zikazanabishyira mu bikorwa zikabitegura ni proje y'igihe kirekire iya ideologiya n'itibarizimu bafite urukumva ni proje y'igihe kirekire so ni ukuvuga rero aya masaha mvuga ko ariyo mpamvu mvuga nti ibi bintu ni na byiza kurusha kuko nituza kureba Uganda igarutse uyu munsi ejo bundi makenga arasa bwa mbere afungura sefe ejo bundi atangira ku mupaka wa ntuza ku mupaka wa nani hari ibunagana uyu nguyu wabunagana abagande baramurashe my friend abagande bamurasiye abana kuko ntabwo kuri za ntambara zazindi zindi bamurasiye abana wibuke yuko Uganda iri hariya ariko ku nyungu uretse reka nangize point yanjye ibintu tubivimuzi so ubu turi kuvugana abagande ni Sheri Shushu Makenga ni iki Muhoza arirwa yandika hariya agaragaza ni uko baje gusanga amazi atakiri ya yandi afite amakenga kumuzimya hariya gahunda ntabwo ari ugufunga imipaka ni ukwadivasinga barangiza u Rwanda bagahita bakomereza i Bugande za leta ebyiri zikavaho niko bitekereza ibi ni ibitekerezo byanjye biciriritse ibingibi rero aba batipe babiri iyi ntambara ntabwo ikiri ya makenga
iyi ntambara ntabwo kiri abatutsi bo muri Kongo bapfa n'abanyamurenge wapi kuko aba bagabo babiri babagomba umukongomani n'umurundi ibintu babishyize ku mugaragaro bagaragaza plani yabo ndini so ibintu ni bibiri rero abagare ntabwo bazongera kudutaba mu nama kuko umwanzi n'umwe bitari ibyo ubutegetsi bazagera buhereze Bobi Wine mu Rwanda ntibazongera kudutaba mu nama kuko nabo kuko gahunda Gisekeje yavuze ko mpaka Kigali none bazongera kudutaba mu nama ibintu ni bibiri rero ubu si burya bagaragaje proje ndende y'igihe kirekire ubu abanyarwanda turi kumwe nabo nibadutaba mu nama bazadutaba mu nama batisize urukumva ubu turi kumwe nabo ntimuzongera kudukwepa nimudutaba mu nama nkuko mwari musanzwe mubikora kazi yenu so ubu ngubu turi kuvugana ku rundi ruhande ngewe ibi bintu byaje ni ya ideoloji yari isanzwe iriho ni inkuru nziza kuri ngewe buriya amagambo ya Gisegeti yarandyoheye amagambo y'uyu mugabo w'i Burundi yarandyoheye murekezi kamwe zitahanye ibingiba bazasigara intambara izibe abazasigara tuzasigara tumeze neza ariko aba bagabo bazigomba kuba inyuma yacu babishaka batabishaka nimwongera kutugambanira mukaduta mu nama ruturiye rutabasize tukora ngo ukweri ubu ngubu nta mpamvu yo kunyiruhanda no gukanja iminwa ntabwo ngiye mfite umwanya wo guhekenya iminwa no kwimanganya ufata ijambo muha abandi ijambo bavuge uko niko kubyumva kandi niko kuri yes uko I mean kuba ibitekerezo by'umuntu uko niko uri kubyumva ariko hari uwo tekereza ngo nimba ushigikiye Kongo cyangwa se ushigikiye iz'u Burundi gukora ushigikiye iyegeroji ya Gisegeti ikibazo ni cyo niyo mpamvu yo gukorana deba n'abantu badafata umwanya wo gutekereza bihuse ngo tuvuze iki urumva ikintu uvuze nani wa mugabo we niko bishobora gufatwa bisa nkaho ujye umenya kuganira ababyumvishe reka duha abandi nabumvishe iyo navuze babyumvise urumva ukuntu usesenguye ubije abo byo navuze wabyumvishe mubijara cyari bizi reka dufate Francois ne wari wazamuye akurikirane na n'uyu witwa Chris bazi kubasuza nyamara ibyo Godfather avuze bifite ireme bifite icyo bisobanura ariko ntabwo ari muri iyo sansi uvuga ngo ntibazongere kubata mu noza uko bimeze kose ni kintu kuvaho izi rezime ibiri yavuze za Yaneva na Tshisekedi bararopotse bavuga ikiri ideoloji yabo bashira iriya ideoloji nyine y'ingengabitekerezo yo kurimbura abandi bikururiye abantu bose bumva ko bari menace Tshisekedi yavuze ngo ari menace yaramenaje u Rwanda ouvertement ntabwo yabishe ndibaza ko nawe yavuze ati turi ni mwebwe turwana na whatever uko bimeze kose ntabwo sinzi nimba Godfather bibona ubu abibonye ubu ngubu gusa ikibazo cyari kiri hagati ya Congo na Tshisekedi ataraza kuva kera kuva mu butu ya aza gufasha Habyarimana ngo atsinde RPF birangiye arabaha ubungiro abaha n'intwaro abaha ibintu byose mbese yari gahunda yo kugira ngo abafashe gusubira ubutetsi so kuva icyo gihe Congo yari ishize mu kagozi yonyine ni kwa kundi mutego butindi ufatanyiraho nta kuntu rero wari kwarma abantu ukabaha ibintu byose uzi neza ngo bizagwira nawe utararangiza ibyo wabemereye ibyo yabemereye nuko yabasubize ku butegetsi rero niyo mpamvu leta y'u Rwanda yari gusinzira na rimwe ntabwo yari gusinzira na rimwe izi neza ngo ifite umwanzi yariya kandi ushigikiwe uri yarumeni byose noneho Tshisekedi we araje arabiropoye hanze arabivuze byambye arabarmye abashize noneho ku mugaragaro urumva ko ntabwo ikibabaza yari numvise muri mu byo Godfather avuze c'est comme si ibindi byose ngo Rwanda na Uganda gwarabatereranya
warahotaye abatutsi mu Kongo. No, ikintu cyose kiza process. Urebye neza mu kujya gukura leta ya Mobutu, objectif yari kujya ngo risk danger. Ugize amagambo mu kanwa. Ubona kubagereranye. Ndaza kuswa François yabyumvise. Icyo nashatse kuvuga n'iki n'iki François? Si kuvuga ko baduterana. Aba bagabo babiri, Uganda n'u Rwanda, izivugo zitarazaho, urimo kumva bakoreshaga babifataga minenegwe. Bumvaga ko buretse gato. Muri priorité y'ibintu bagiraga cyangwa muri iki kibazo ni muri priorité bashyiraga imbere n'ibiganiro byabagamo. Sinzi uko byumva. Ndakumva. Bashiraga muri solution bashiraga imbere n'ibiganiro byabagamo siko bimeze ariko n'ubiganiro biracyarimo ariko ibiganiro byabaho kose niyo mpamvu uvuga ngo badutabye mu nama uhangane gato musobanurire umugabo kudutaba mu nama mvuga nta kundi urimo kunyumva mu bintu bemeraga sibyo n'inama bajyaga n'icyo bumvaga solution bashyiraga imbere n'ibiganiro byarimo ariko tumaze kubona ko iki kibazo ntabwo ari cyo gukemurwa n'ibiganiro kugira ngo mwicare ngo habeho za brassage ngo mugende muhuze ingabo ngo nimurangiza ngo habeho kuganira ngo bacyure impunzi ideology iriho urabona ko ntabwo ntekereza ko aya masaha Uganda cyangwa u Rwanda bashobora kuba bajyanama nk'uko bahuza ari abahuza kuva na mbere ngo baprefere ibiganiro sinzi n'ubungubungu biba bihari ubungubu bashobora kubitekerezaho kabiri urakoze sinzi n'ubunyumvishe niko kudutaba mu nama batutabaga mu nama kuko batwohereza mu biganiro François gatoya gatoya ndi bize mbabonye kuva space tangira sindabona mwanya wo kuvuga ariko ibintu Godfather ariko François umunika n'ijambo pro yari afite ijambo rikasoze arahita akomeza Godfather ibintu uvuga mu ijambo na kibazo je ntabwo mbyemera kandi nimba ari byo koko ukuvuga niba iyi myaka ishize hafi 30 turwanura urugamba rwo kwirenganura muri Congo aba bagabo bakaba aribo badutabye mu nama mugani wawe I'm telling you nubu ngubu bazayidutabamo kubera kuko nta izo uvuga ngo none se for sure nimba rukubwizanya ukuri wa mugani tubwizanya ukuri nje ntabwo nemera ko izi nshuro zose twarwanya aribo badutabye mu nama nimba ari nabo ni inyungu zabo twaturwanira Godfather nta kintu na kimwe tuzagera aho ngaho niyo nje ntemezanya nawe nitwe twaferinze kubera inyungu runaka zacu cyangwa se kubera impamvu runaka zacu ariko nimba aribo badutabye mu nama jewe n'ubu ngubu ndemera ko aribo bayidutabyemo komeza François okay buri muntu wese agira ibitekerezo bye ariko reka basubire nta kintu ntoyemo komeza François ntacyo utoyemo n'ubundi ni filozofi cyane ariko nge nacyumvise mu bijambo byo avuze uko bimeze reka mbasubize inyuma gatoya ndibaza ko muzi icyo bita revolution ni impinduramatwara ya burundu mu mizi murabizi kuva independence iba muri akarere kacu hari iyo ideoloji ya hutu tutsi byose iyo impinduramatwara ya igomba guhinduka mu mizi ikibazo Godfather waruvuze ngo babateye mu nama no ntabwo babata mu nama ni process ibiganiro byabagaho kugira ngo barebe ko buriya buri namba nta muntu ujya mu ntambara abyifuza no we nta n'umuntu wishora mu ntambara ziko azayitsinda nta n'umuntu yabyifuza ariko n'urugamba revolutionnaire kuvuga ngo guhindura amatwara y'ideoloji iriho burundu bikaba bikaba succès parfait ku buryo n'ubuvivi n'abandi bana abana bacu n'abandi
inkomoko yose izabona no mu mahoro burundu. So uko bimeze rero, uko bimeze nuko kuva regime ya Mobutu yafashije regime ya Byarimana ku mugaragaro kujya kwigaruke kandi kutera Rwanda kufata ubutegetsi mu Rwanda. Urwanda nabwo rwize rusinzira na rimwe rujyamye amajanja kugezaho uwitwa wese ufite iyo ideoloji yo kurimbura abantu babazizi ko barimwe izashira burundu. Ntabwo ndeka mbikubwire nawe tuvuge Kivu cyangwa nuza East ya Kongo ibaye independant cyangwa igize amahoro, iyo ideoloji niyenda bakayijyana muri Bazaire Bandundu hirya kure izaba ari lutte tant que bari bagifite iyo ideoloji kandi avec le temps bigenda bibadiriwe. Ubu rero FDLR n'abambari bayo barakajije murego babishyira ku mugaragaro noneho ngo leta kuko bimaye imyaka 30 twishyira hamwe natwe dutere u Rwanda iyo ampire imatutsi bahimba iveho. Ntabwo umututsi arashaka kurimba urumwe, nta nubwo ari igitekerezo cyo guhimba urundi kurimba urundi birajya mu mutwe wabo na rimwe. Ariko ntabwo yanasinzira azi neza ngo hari gahunda yo kumurimbura, ntibishoboka. Ahubwo uvuga abo ama circonstances buri gihe yo vuga ati reka ubu ngubu Kabila yagiyeho yari accident de l'histoire byo ubundi Kabila pe yari kuba solution burundu bose. Ariko yaje nawe ajya muri ideoloji iramufata arabakurura barakorana nibo bajyana bose. Uzi ko ubu ngubu ntagwa differencia ubuto mu Rwanda umujenosideri wagiye muri Congo nyuma y'intambara ubu babaye bamwe barabyaranye bararumunye ideoloji rivanze. Ubwo rero iyo ideoloji tanke ikiriho, impamvu izo negociation, reka ngaruke mu negociation. Negociation nta kindi CNDP na RCD yari ifite igitekerezo kivuga ati turebe ukuntu twabitwa bisolvinga mu rwego rwa negociation abantu babane neza bire ko bashobora kwivanga bakemerana hakabaho ikintu cyo kuvuga ngo kugororana abantu babane kubaremwe nyose ariko bagira igihugu kimwe bose kugira ngo kuko buriya amahoro ya Congo ndino mahoro yo mu Rwanda ndino mahoro ya Uganda mahoro ya rejose mu gihe Congo ikifite abo bantu batagishaka amahoro y'abantu bose ntabwo u Rwanda rwasinzira. CNDP ndibaza ko amasezerano CNDP ya 23 mars yari clear yari kugira ngo abantu bari abantu bagiye kuzana amacyakubiri bakimura abandi bave mu bintu by'abandi niba ari no kubafasha mu bafashe nk'impunzi bajye kure barebe ikuntu waba sekirite y'abantu bose. Ibyo CNDP iranga nuvuga ngo Kabila aranga kubwira haje noneho rero uyu we aje yabaje kwanza kuzana afite ibitekerezo byiza avuga ngo reka ndebe kukuntu nabana n'abantu bose n'abaturage bose neza ariko baramugajije afite bigaragara ko atari na politike baramugajije bamurusha ubwenge bamurusha imbaraga bahabwa ati ahubwo wowe birakureba nta n'igisigaro ufite n'utatwisunga aba bakabiri baza gukuraho arabyemera arabashyiraho nibo bamuyoboye nibo bamutegekera nibo bamutekerereza we ari distre n'ama voyage na luxe nta kindi ariko aba planificateur b'ukuri ni FDLR byo ntabwo birashira. So ubu rero ntabwo abantu bakeka ko urwa buriya ntabwo ubizi kurwana intambara y'amajyambere uvuga ngo reka ndeze igihugu imbere kandi uzi neza ko ugomba gusiga uproteje noneho n'abaturage uzi ngo ibyo uzubaka byose bazaza kubisenya ese wasinzira ntagura guriya ntabwo umubizi. Iyi ngabo yacu impamvu ingabo zacu zikomeye ingabo zo mu Rwanda impamvu n'isi yose itabyumva ariko baje kubyumva nyuma nuko ntago barasinzira bazi ko umwanzi atarahumeka atarava kwizima afite gahunda yo kuza kurimbura. C'est clair afite abatutsi mu Rwanda bameze nka Israel yakomeye kubera iki burya tuzajya tureba
tuzakibona cause no pa consequence ko impamvu u Rwanda rukomeye ubu ngubu nuko rufite umwanzi uri ku Rwanda atarava kwizima ruzakomeza ruzakomera rukomere kurusha kugezaho revolution yayo irangira burundu ruzakomeza rukomere naho hazi si yose izi neza ngo ije kugufasha Tshisekedi c'est peine perdue byo bamaze kubibona kandi bibiri clear iyo uri urarwandira kuri survey yawe rero nukuvuga ngo nta yandi shofite kandi ukuri twese turakuzi ari ibintu muratavuga ku space ariko ukuri turakuzi L23 imbaraga ifite turayizizi tuzimavu iyo survey byose so y'abatutsi bo muri Congo niyo sore y'abatutsi bo mu Rwanda niyo sore y'abatutsi ba bisiyose ni sore nimwe nabwo rero nkuko wabivuze nabwo umututsi muri Congo bayamutaye mu nama kuko atariho no mu Rwanda ntabwo yabaho icyo bakundira mufate ijambo rimwe akaba ariryo mu no ariko se mu bintu byose navuze ubwo ijambo ryo mu nama niryo mugiye kururiraho uko mwarifashe uko ndabazi uko mwarifashe na kazi kanyu ndabisubiramo it's okay la ikibazo uko mwarifashe mwarifashe uko mushaka François itonde François reka Godfather umuntu nazo zavuga ikintu aza hano ntabwo tuvuga gusa ahubwo turavuga kugira ngo dusobanuke nimba uvuga ngo inshuro zose twarwanye aba bagabo nibo badutabye mu nama sibyo urashaka ngo misobanure birenze uko nabisobanuye no yes nkeneje we gusobanukirwa no François ndagusobanura urabyumva wowe banzegere nabyumvise ijana ku ijana uyu nguyu utabyumvise nagenda ngo amazi arambikinda kuri sima nabisobanuye navuze ko tega amatwi banza wumve niyo vuze ijambo kandi gusobanurire utari ubusobanuro ntari haye icyo nicyo kibazo kiri cyo mu biganiro byanyu hano nonsuransobanuro utazi kibazo reka ndigusobanurire context nashatse kurivugaho urabinyemerera udusobanurire itandukaniro reka ngusobanurire uri nashatse kurivugamo context nashatse kurivugamo siko bimeze okay bose nani genzo ko turi bakohose uramyutinga ngo bigende gute ko turi vuba turi bakohose ntibishoboka muhani jambo kuko ntago mwavugira rimwe mu bize n'utumanura rero mu bijabo ntega amatwi ndaye musobanurire hanyuma nabagusubize hanyuma kandi tu moving on urimo kunyumva umva witanga instruction to moving on kumusobanurira agusobanuze hanyuma dukomeze ntabwo ansobanuza ngiye kumusobanurira ubugira bwa nyuma nanyumve neza mu bijambo ntega amatwi nyumve context y'iri jambo riravuga riti urimo kunyumva aba bagabo navuga ko twebwe iyi ideology ko twayibagamo twarabibonaga tukabona ko iki kintu kiremere kurusha ibindi hariho ideology urimo kumva aba babaye abahuza igihe kirekire mu bintu bapreferaga habagamo cyane cyo bashyiraga imbere urimo kunyumva ni ibiganiro no kuganira hakaba iza brassage bakumva ko mu kuganira leta izabyumva akaba kumvikana ariko uyu munsi tega amatwi uyu munsi sintekereza ko batabonye ko ingoma zahinduye imirusho aba bantu first of all aba bagabo banze ibiganiro ntibakeneye kuganira n'abari mu guverinoma baravuga bati tokosilisa bango moke parce que déjà toza infiltré ntabwo yabyivugiye so bivuze ngo kudutaba mu nama mvuga niba aba bantu barumvaga ko amahoro n'ibiganiro no kumvikana bishoboka niyo nama navugaga badutabagamo either bazi ko ari bwo buryo bwiza bwo kuturangiriza ibibazo cyangwa ubundi wiseka so kubifata rero wowe ukabyumva kwawe ugashaka no kubyinterpreta kandi cyane nyine kubivuga ngihari ntabwo ari byo
It doesn't work on that way. François wabisobanukiwe wabyumvise no shatse kuvuga. Nge nabyumvise na kibazo. Uyu nguyu akatumve mu bijyazo. Hagira umuntu uwe interpreter mubwira mu kinyamurenge we ndarabyumva. Jesus. Okay. Okay, no ne, kubaza ikibazo rero. Ntacyo nshaka. Kubaza ikibazo. Ntabwo nshaka kubaza. Ibyo ngusobanura ni fa tukuko ndiyo kontekste na bivuze mu ajyo cyonyene. Cyanje. Abantu banga muganiza nabi. Komeza François. Umva ariko reka nkubaze Godfa why udashaka kwa kubaza ambaze igise ko musobanuriye ko ibi byo gukura ibintu bagira umujenerate ntiyanyuzwe rero reka kubaza ntabwo waje gutanga amatangazo ubwiye ko nta ikibazo cyo ndagisuzuguye ntabwo nshaka gukimbaza komeza François okay nimo wagisuzuguye nimukazuza kuvuga ibisuzuguri tsangare reka nkubwire wiyubahe mutagiye kwikiganiro mani mutagiye kwikiganiro reka nkubwire wiyubahe bwa butivuga ntabwo ari ngo ngiye nganira Oya wewe kibazo none suravuga ikintu nitukubaza ngo ntabwo nagisobanuye mfasha umwanya wo kubisobanura neza byumve uko mbikubwiye nuko niba utanyuzwe ubwo gihe ubikorera research ntagisuzu nta kintu ushaka kumbaza Okay dukomeze ariko ugende ushigikire koze urumva ahago bazadutaba mu nama ukuvuga ubusa ushigikire ureke amakonzumu Anyway, komeza pura. Guy umva mane, mwarangije. Ngaho reke dukomeze na pura. Kwatoje, eh dufata abandi. Yeah. So ikintu na barasuraho nuko igihe cyose ideology imaze kugaraga buriya ikigesero cyagaragaye na ntago cya ugomba kucyagaza kikavamo busabo sikavamo amashira yose. Thank you so much. Urumva neza? So ubu Tshisekedi na Neva baragaragaje icyo gisebe abandi bashaka kukivura n'imiti ya antibiotic reka mbikubwire antibiotic urona antibiotic ari yivura igisebe kama mujyo turabyemeranya nawe antibiotic ari yivura igisebe sans casse amakasa atabaye menshi buryo intambara Godfather intambara irica intambara irasenya intambara nago yoroshe nta muntu numwe ushobora gusolvinga ibibazo kuneza ku biganiro nibyo byaba byiza ariko abanga baje kugiramo mashira noneho rero ayo mashira agomba kuvamo kujya mu gisebe gikire burundu ubu rero niyo objective rero utanavuze ngo u Rwanda rwize gusinzira na rimwe icyo nicyo nakubwira nuko u Rwanda ntagura urasinzira za mbaraga zaje kugira ngo zikure Habyarimana zigenda ziyongera ni nayo mpamvu batanegrije muri budget y'u Rwanda priorité baha umutekano niyo priorité kuko umutekano barabizi ko adui angari karibu pale adui kwa anajitayarisha juu ya kutera ntago warasinzira ntago bashobora gusinzira kugeza bazavuga ati east west north south hose na mauro asesui rero rwose ubu tubyumvikaneho neza ko ikibazo cy'umututsi ni kimwe aho ava akagera hose burya tumaze kumenya iyo principe tuzashyira hamwe kugira ngo igisebe cyozwe burundu ariko nanone rero adui nawe iko na strategi zake zingine strategi zakora aragenda ashaka division akurura bamwe abwe turona mwebwe turakorana hano mwebwe muvuge kanaka niwe mubi kuko agenda tsingwa ari kuri fro agenda tsingwa ari politique ma agenda tsingwa nawe arasanze imigeri ubu n'ugusanze imigeri ahubwo uvuga aba bantu bagenda bajya kuri kote y'umwazi babona ko ideologie ari kuturimbura abo bantu tuba reserve iye so parce que uko bimeze kose iyo nutakwambura ndavugaga nutakwambura gukereza sinzi ko mukeneye bavuga gute nutakwambura gukereza nuwa umuntu wa wundi wavuze ngo nuwawe iyo agiye kuri kote y'umwanzi cyitoroje aragukereza cyane ko atanga ama strategie yose ata araza mukaganira gatoya agasubirayo akaguzagurika ubu tuve mu ryo kuzagurika tumenye ngo gisebikira hanga niyo ideology twirwanire imwe twe twirwanye rimwe twese c'est clair nibaza ko mwatanye muvuga nuza interview nako nuza interview his excellency ya Tanzania na Afrika yabivuze neza cyane avuga ati si umuntu turavuga ikintu ntagishimo bikorwa
aravuga ati afite gahunda nge mvuze ngo ibyo yavuze byose abiretire yabikora se nange ndareka kuvugana nawe kandi kibazo giye uribaza ko kiseke nufite nufite entere cyane ibiganiro kurusha yani umva umva fra ukiraho singwa kamikoro ariko muri ya interview yababwiye ngo gisegeti nimba yumva ko hari ibizagomba ibizagomba kutwoburije ko dukora ubu natwe nitwoburije ibyo akora nibyo bizatanga umuti w'ikibazo nimba tuvuga ngo dukure ingabo zacu ngo ziri muri Congo tuzigarure mu Rwanda tubwire mu venture wa ireke kurwana twe nitumubwira ngo izi ntera hamwe yifatikanyije nazo na reke gufatanya nazo cyangwa kuzitiza umurindi icyo nicyo biratanga ikihe gisubizo kugira ngo habashe kuba uko icyiza gihari Jesu icyiza gihari nuko ubu ibyo bahishaga ko badakorana n'intera hamwe ibyo bahishaga ko badafite ideology ibyo byaragaragaye ideology iri clear ntago bakibihisha ntago bakibihindura tout simplement baza negotiation izaba tout tard baza negotiation bashaka kuvuga ati noneho